munzira kuko ino negusanze mu muhanda yakurangiza iyo ni filime serwakira igice cyakane mungu wangu none si filime yo ndayikubwira mpere hehe ko nanje ubu ngo bimaze kundenga shaka filime serwakira igice cyakane ibindi nawe uzabo bimbwira iyi filime serwakira igice cyakane irabasesekara kuri uyu wa mbere tariki ya 19 z'ukwa gatanu 2014 mbere yo kugura filime za Silver Film Production banzu shishoze filime zacu murazibwirwa na kaotokora kariho umubumbe w'isi comments inyuma y'igifuniko aho ukuriramo DVD ugiye kureba ako kaotokora kandi ninakusanga kuri yo DVD y'umweru dede iriyo filime ugiye kureba hamwe na Silver Film Production twubaka icyizere cya filime nyarwanda.